umwirutireka njye gukubita akajisho ndebe APR barawuhamye cyangwa nibimwe byawo ah chafe igice cya mbere cyarangiye mbona ibintu bimwe igice cya kabiri kirangiye mbona ibindi ikipe irimo bon Marine n'ibyo ushaka kubanga nago ibivuze kuba test zana kwizana ko ntaga kipe keza ntaga kipe kamenyeranya ku buryo ibintu tugiye kugaruka ibintu tugiye kuvuga umuntu ashaka kuba yabishingiraho kuko hari bifate ku muntu abonye cyane cyane muri bacu cyane cyane kurerema zimwe na zimwe ikipe ya APR Football Club yateretsemo kabisa hanyuma eme ndagira ngo noneho iki kiganiro tugiye gukora kuri ekipe ya APR umaze no kureba wageze amahirwe yo kureba umukino wayo tubijyane mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko bw'amantu kabisa bakurikira umupira cyangwa se bazi umupira kuko urumwe mu bantu bazi umupira bariko tuza kubijyana ariko reka nyemerera tubanze duhere hanze ya stade kwanza banze umbwire abafana ba APR bajya kuri stade byari meze gute ubwitabire kwanza bari bwo duhera mbere yo kujya mu kibuga urakoze cyane cyashingira ngo ubwitabire bwari buri ku rwego rwo hejuru ku bakunzi b'ikipe ya APR Football Club uko urebye nk'ahandi asigaye hose harya hakurya hari huzuye kabisa nk'uko tujya tubibona cyane cyane kuri match nini APR yaho ngaho no muri tribune wenda haba muri VIP hano haba hatwikiriye hari ukuntu ubona hari harimo abantu hari harimo wenda nka 50% wasebure ngo ubona abantu basa nk'abarimo abantu ubona rwose baje kureba match bari benshi abana abasore b'ikipe yitwa APR mata mikari bavuga tugiye kureba umukongomani amenye tugiye kureba umunyamahanga amanuke mu kibuga atwiha wese reka mbivuge gutyo cyangwa tumureba bwa mbere na mbere muri match runaka abantu byabaye successful abantu bari benshi cyane kuri stade hanyuma noneho eme unyemera note twinjira mu kibuga ariko tubihereye mu buryo bumwe kwanza ngiye tubanze duhere ku kintu cyitwa umutoza wa APR Football Club n'umutoza abonye gute kuri Tottenham n'umutoza ubona nyine ufite donc ufite amashaga y'abatoza bakabisa abazungu n'umutoza ubona mu kibuga ibijyanye na tactique umeze ute uko Thierry Fauche n'umutoza uri experimente afite experience ngo nicyo kigaragara n'umutoza udapanika cyane kuri Banda Touche n'umutoza ubona afite ibintu ashaka gukina ashaka kwempoza ariko navuga ko na match nk'ingi y'igishuti ntabwo wari tubona ijana ku ijana ngo umutoza utukonfirma wenda ngo n'umutoza uzafasha ikipe kugera kingana gutya ariko hari karakita nyine ubona ni umuntu ukabona ko ari umutoza ushaka gushyira input ari umutoza uhindura amasisitemu kuko nko muri match imwe ni umuntu ubashije gukora kurotetinga cyangwa gukora rotation y'amasisitemu doje agera nko muri atatu cyangwa ane muri match imwe donc ubu ni umuntu uba ukwereka yuko ari umutoza mwiza ufite experience cyane ko afite na bench afite na team iyo bita backroom staff ubona ko ishobora kuba yakora difference cyane cyane ya mutoza wungirije ndetse n'umutoza wa fitness mu kanya gato umaze gucima kamo rusange coaching staff yo ntabwo tujije ijana ku ijana ariko still n'ubundi urebye tose ukareba ibyo abatekereza mu kibuga urabona ko umuntu Thierry Fauche ni umutoza mwiza nubwo tugifite iminsi yenda yo kumureba ariko ugenda no kuri Palmeiras ya FC ntabwo wagombye kuneza ubundi hanyuma eme noneho umwanya nawe tujyane mu kibuga APR bijyanye na 11 bagiyemo bigendanye na substitution yabaye ni APR yari mezite ni APR noneho wavuga gute donc umuntu akubaje ati ni APR wabonye mu buryo buhe urakoze ni ikipe ya APR Football Club wenda nda uze kunyemerera ngende ku mukinnyi nibyo byaba sawa uwetse ntwari mukama bibaye byiza aba ari tayari umuntu bita ntwari mukama agenda aterekaho n'amafoto ku mukino nyine tubuze kugenda tuvuga byaba ari sawa reka duhere ku muzamu witwa Pavel Nzira muzamu wa APR Football Club niwe wabanjemo niwe wakinnye match yo kuri uyu munsi Pavel Nzira ni umuzamu ufite tayari itari nini ni umuzamu ariko nanone utari mugufi ni muremure ariko arananute ikindi kintu ni umukinnyi ubona ufite experience kuko ni umukinnyi ubona communication n'abadefenseri ukuntu yabwiraga abadefenseri bari imbere ye yaba prince yaba umusore bita ni Tadeo Rwanga wari wakinnye mu mutima wa defense ubona ko afite message direct ikindi ni umukinnyi ubona udafite pressure nyinshi ariko wenda navuga ko tutamubonye kuko ikipe ya Marine uburyo yagerageje si bwinshi ufite na mayandi magambo nta save twabonye ku musore bita Pavel Nzira ku buryo wenda tumujeje ariko n'igitego bamutsinze ni bino byo muri petikare bino bantu binjira muri sirifate ntoya n'umupira wa Taiba yatanze hanyuma mukorera Romis cyangwa se arawumusubiza hanyuma akozaho
yamfeta uplata kuburyo muzamu ndabyarebeza kumugora ku savinga angira ngo nkabonye igitego ikipe ya Gorilla ya Tsin amini ikipe ya Vitaro yatsinze ikipe ya Rayon Sports ya mbere ngira ngo birasa neza uwo ni ukiwa pazari nzira nago ntajije mu wakora aka kanya wasa nkubeshya abantu avuga ngo ni umuzamu wa hatari cyangwa ni umuzamu w'umuswa ariko iby'ingenzi ku muzamu cyangwa communication gukinisha amaguru na hanka 60% urabona ko ni umuzamu nyine wenda tuzabona cyane cyane kuri match nini kuri nsuko wenda twavuga ko umuntu amubonye kuri iyi match uwo ni pazari nzira hanyuma kuri kabiri bakoresheje ibyo bafite na Mbonenga ngira ngo Omborenga aratsinuke tubona ko nyine Omborenga ukiri wa Omborenga abantu batemera uwitwa Fitino Omborenga ni umuntu kumwe n'ikipe abakinnyi bari kugerageza gukora diferanse no kugerageza kwitwara neza ariko ukabona we ni umuntu bikigoye afite ni umuntu ukiri gukina kuko yari asanzwe akina ukabona ko ntabwo yari atangira kugira ya game understanding ikipe ya peri iri gushaka kujyaho cyangwa se iri gushaka gukinaho ahubwo ukabona ko ni umuntu aratera za monte yaho yagombye kuba atanga baro ku gihe kubera kuri mwataka Victor Mbaoma uzi kwi uzi ufite muvoma za taruzi kwidemarika reka mbivuge gutyo ukabona aratinze wareba kwisubiza ida Saibob cyangwa se kwihereza undi muntu runaka donc ukabona arimo retari bivuze ngo utyo afite inombo lenga we birasaba ko aribuze kuduza urwego umugani w'abarundi yes hanyuma icyo nabonye kuri andi mafiho ni sawa nk'ibisanzwe kuri we ariko aracyafite akazi ko gukora kugira ngo azamure urwego ajye ku rwego rw'abandi bari gukinaho ndi kuvuga ufite kwa Fitina Mbalenga crosses azikoreho ndetse cyane cyane akore ku icyo bita final touch ya tushe ya mbere wa mpira wa nyuma abikoreho ku buryo bya improvinga hanyuma kuri gatatu kuri gatatu wakinnye ni umusore bita Christian ngira ngo nimba ari ku imbere hari umusore bita Apam Asongwe kandi ubona rwose wihagije offensively uwitwa Christian navuga ko na atanwa rufite consigne zuko atari buze gukina agenda cyane wabonaga yuko ari kugerageza gukina zone nawe biragoye kumujija na mu wenda nka 6-10 kuko ni umukinnyi ubona ko wenda ari gukora ku kintu cyo kiraba no kugarira uwitwa Christian ariko nta kidasanzwe nta talenti idasanzwe nubwo navuga ko wenda bwo buryo bw'igitego ari bwo yatutse kubera espace yatanze uwitwa Taiba Kayishirayo hanyuma akaza kwigara muri Trifata agatsinda none na Christian agomba kugira ikintu yongera cyane cyane ku kintu cyo kuba yugarira I mean gukora kugugariza igwe cyane Morafite Santara ngira ngo ni Plains wari uri gukina ibintu nakwita nka ibintu biraruka yite ntabeshya amutori kubivuga Morafite Plains ari gukina ibintu bya kera kabisa afate nimba ari ubwoba nimba ari pressure ni umuntu ufata bare ayidubagura cyangwa se kwa kundi twatsi byo mu murengere kambe vuri tujyana ntunguye cyane gipira cya secteur cya secteur arafata baro nimba ari ukutizera wenda uwo bari bari kumwe gukina mutima wa defense baro yose afashe akayidegaje ugasanga arayitakaje baro yose afashe akayitanga nawe ugasanga irarenze kugeza nubwo umutoza bita Thierry Flogy yamuhamagara amubwira ati wagombye kuba ikintu ukundi kuntu gutandukanye nuko ngo nge na bayedesi n'umuntu uta Prince kuntu yakinye kuri uyu munsi ntabwo ari Prince Sanchez ubundi Prince muzi nk'umuntu wizirika uzigukanira cyane ariko performance ye kuri uyu munsi ntabwo ari impeccable ari ukuntu ubona natareba neza ayo musore bita Yunus cyangwa se Watala cyangwa se umusore bita Krema nakira kamera neza bishobora kuzaba ibindi kuri Prince wari wambaye n'igitambaro cy'ubukapiteni by the way abantu bajyumve neza utwa Tadeo Rwanga nawe wari wambaye brassard kubera iki sinzi manza bya bintu bino byatangaza mu itangazamakuru ko kapiteni mushya w'ikipe ya APR ari utwa Tadeo Rwanga bishoboka yuko bitari official ahubwo ni kiri official ariko ari burya Prince cyangwa se naho ndi mu kapiteni mushya bari batora ngo bamushyire nka kapiteni mushya w'ikipe ya APR Football Club mu mutima wa defense mu mutima wa defense halo yo batara mu akunzi burutiko Okay. So urumba Shafi muranyihangana ngira ngo urumba biri kuri stade buhura n'abafana bakuganiriza n'icyo byose. Ariko icyo nandi kuvuga ni kuri umusore bita ni bagiye Prince nandi gusozaho. Donc nawe iri fo yuko ari buze gukora akumva nk'iyo
ibyo bintu umutoza ashaka gukina kubyo nawe atari buze gutera igipira ndaguteye ahubwo atangira agakina nk'uko wenda kuri standard cyangwa ku rwego umutoza byifuza hanyuma yarari gukina mu Teta de Ruanga ntabwo nigeze mwibeshyaho diwere nye zose zarangiraga guye ari hasi ni mabega sinzi ko nibuze gukoresheje ijambo riremereye ariko Tadeo Ruanga kerekwenda niba ariko bamutse muri Axe Centrale ariko ubundi burya bakubwira ko muri Axe Centrale hari ukuntu ubu uri protege no utari buze gukina ibipira byinshi umuntu uri buze gukina mo uri buze gukina kuri gatandatu ariko utyo Tadeo Ruanga ari ijambo riri gukoreshwa ngo ikipe bayikoze mu mufuka Tadeo abantu muhanja we yakoze mu mufuka wa EPR akazi nawe bashobora kuba barabahaye igihanga Tadeo ukuntu agenda ubona nta surprise ukuntu iruka nkubona adafite imbaraga nyine hari utuntu twinshi ureba kuri Tadeo ukabona hariho amahensano vapfa tubwiza abantu kuri yego Tadeo n'ubundi muri mati ni mati ya Marine ni mati ekipe ntagombye kuba ahubwo yigaragaza nk'umukinnyi munini cyane ariko ukuntu yitwaye performance ye n'abafana b'ikipe ya Pere Football Club bose barabihuriza barakubwira bati Tadeo Ruanga wapi ntabwo birakunda hagati nshimira Imana Ismail Petsu yakinnye neza n'umukinnyi ariko wa confirmer yuko atari umu defensive midfielder typique baramukinishije nk'umu DM uyu munsi yari gukina nk'umu DM cyangwa yari gukina nk'umu numero gatandatu navuga ko yagaragaje ko no mu numero 8 kurenza ko ari mu numero 6 n'umukinnyi mwiza urabona ko aratanga solution mu kibuga hagati yaje gukina gukira espace yo gukiniramo hanyuma kubuza we na adversaire gukina no ari amakarite menshi hari ibintu byinshi afite no bimwemerera kuba agaragara nk'umukinnyi ushobora kuba wafasha ikipe ya Pere Football Club ariko mugere gukina ku munani mugere gukina sisi rekuperasiyo urabona ko hari ukuntu ari tuna ari agenda gake cyane cyane muri rekuperasiyo ndetse na agresivite cyangwa se nakwita nk'uburwanyi ariko na tra agresive umuntu byari n'ibi umuntu abakeneye cyane cyane ku mukinnyi ukina mu kibuga gato ariko muri position ze defensive ariko byanahaye akazi cyane witwa Shaibob byageza ngo akazi byageza no muri box defensive cyane bakajya bana alterna ubwo ndabitwarira hamwe n'umuntu bita Ruboneka Bosco no mustataman bita bigaragara ko ari umukinnyi w'umusirere mu ikipe ya Pere Football Club ni box ushobora kuba yajya gukina wenda n'iryo cumiho gakeya mani ni umukinnyi ufite ibintu byinshi yo falinga cyangwa se aha mediane ikipe ya APR Football Club ni umusore utaruboneka Bosco yaba icyo nakwita icyo bita tansiyo y'amatwi kuri umuntu avuga ngo baro reka du switching duse nkaho twongera icyo nakwita nka vitesse wenda ikipe yari iri gukina cyangwa se abantu bari bari kugenda muri match cyangwa se donc afite amakarite menshi afite ibintu byinshi ubona ari gufasha cyane mediane ikipe ya APR Football Club cyane cyane kuzamura iyo tempo kwisubiza hasi nubwo nawe ari kugira rutari cyane cyane gutanga pase ya nyuma cyangwa se na desizio ya nyuma ugasanga wenda ntago igenze neza ariko ni umukinnyi worklet ye mu kibuga hagati ikipe ya APR Football Club ubona ko uko byagenda kose ni umustata ni umukinnyi ugomba kubanza mu kibuga ni umukinnyi mpamya neza ko yakunze APR bari muri stade babonye ko afite byinshi cyane byo gufasha mediane ikipe ya APR Football Club apari yito nyemera tuganeho gato cyane ku muntu bita Shaibob nta kibazo ibaze ko abantu bari muri stade aka kanya barakubwira twitwa Victor Mbahome yatsinze ibitego bitatu ariko harimo nk'akantu ko kuvuga ngo n'amatora yanaba no kumenya ngo ninde ukwiye kuba man of the match Shaibob uyu mutaramu w'umunyasudani Shafik afite taye ni muremure uyu mutaramu afite tushe azi gukina baro uyu mutaramu man afite ubwenge afite muvuma umutaramu azi kwa kabaro n'umvise izo karite mvuze Shaibob bimeze bite man umuntu bita Shaibob Shafik mwana wa mama ave Shaibob kwa gatandatu ndamubona yemeye reka nkubwize ukuri nibyo ushobora kumwira ngo ni kuri Marine yari muri mediane y'abakinnyi wenda nka bana bafite ba Bandikumana Fabio bandi bose ba Omar Fika cyangwa mediane nakomeye ariko papa ndamubona kuri match kwa gatandatu umuntu bita Shaibob
arawu tembereza hashaka byageze mu mediani yapi ukabona ntibi gukora ukabona yananiwe ari ukabona umuntu bita Shibubu ari kuza kurekipera ni umuntu gutakaza barusa nk'ibidashoboka ni umuntu ufite nka usa nk'orientage man akabati ijerekanye tware gutya gutya na gutya ni umuntu man ni umuntu ufite ubukirisi yo kurwego hejuru umuntu bita Shibubu man niyo signing kugeza umunge naha manota ya mbere mu ikipe twa Football Club umuntu wakoze deal umuntu bita Shibubu man Shibubu azi umupira mwesha Shibubu ya timak safarabizi na imbera bigoye kwa hano ndi kubona amashusho y'umuntu bita Tadeo Ruhanga nkagira mu bwoba umuntu ya Tadeo ntakuyobye papa reka nkubwire yewe yewe iyo ngiye kureba match arutuntu tumwe na tumwe ngenda nitaho akenshi na kenshi nkagerageza nka nkavuga nireka gerageza nsome n'utundi tuntu runaka isi ahigeze kugira ngo ntazasiga ntazajya kureba match haza ku reporting ibintu bitari moderne cyase bita nyine bitagezweho mu mupira mprisi none wakari mvuga ngo umupira ndagukunda n'umwubamo ndawureba man icyo bita remediateur complet abakunzi b'ikipe ya Paris Football Club bari kutwumva bari kumvira bita sportival abantu mugeni witwa Rugasho zambwira ngo akantu ko kuvuga ngo birakomeye ko bikomeye ko bikaze ko bikomeye uwitwa Shibubu kwa gatatu ko ndimubone nicyo bita mediateur complet umu mediateur wuzuye wa rekipe umupira mu kirere wa rekipe wo hasi wakina umupira mu kirere wakina mu kumaguru wakora imina abantu batatu bibaye ngombwa watanga pass ya nyuma bibaye ngombwa wagutsinda bibaye ngombwa man umuntu bita Shibubu eba nicyo bita signing imwe irempecable ikintu kizaba ku bakunzi ba Paris Football Club na Thierry Froge agomba kubona nafata umwanzuro agakinisha umuntu bita Pitu ndetse n'umuntu bita Ruboneka Bosco n'umuntu bita Shibubu umuntu bita Shibubu azasaza kare kuko ari ukuntu witwa Pitu rekiperasiyo ye nyine nabigarutseho kurekipera nyine ntabwo ari Froge na ku ijana ntabwo ari muri nimero sitya akiyi ni kipe n'ifite mediane kintu Shibubu niwe yavuna ku buryo bukomeye uvuze ngo buri ikipe ni mediane hari ukuntu mediane ya teritari y'abishanyarazi nyine tari yaryana itari yaberekitiriko kwa kuntu nyine ubureba nk'ikimediane ukumva ntiwakina nacyo hari ukuntu nyine ubona ari merima iri tredanjere nyine yitwa Shibubu ariko ukabona ko abandi Pitu ntabwo ari aba wa mupicu sinzi niba ari kwenda yabaga ari kumwe na Paul Duwari ari kumwe n'umuntu bita Bigirimana Bedi ari ukuntu nyine ruboneka nyine afite uwo kirete ariko ukabona nyine ari akantu kabura nyine ukabona ari akantu k'agatushe nyine kabura kakagombye kuko gukora nk'ikintu nakwita nka finisaje muri rusange ariko Shibubu abafana kipe ya Paris Football Club vraiment félicitations mufite umumediateri uteye ubwoba ni ba bandi ni nk'ibi twabuze tuvuga mu kipe Rayon Sports ikeneye mu nimero umunani mani nyine wo kwanimaje ubona ko ukontroraje ufite tempo y'umukino ushobora kuyempoza tempo y'umukino yabo kwa adiveriseri ndetse niwe bene aba bakinnyi mani ku buryo uvuga ngo byibuze game ndayifite mu biganza kubera ukuntu uba ufite nka mediane yawe ikempoza nka adiveriseri tempo bakiniraho adiveriseri akajya ku minota 60 yashize cyane ariko kuko asaba ibihugu waragufasha akayimetereza Shibubu hanyuma reka tujye ku bakinnyi bakina komande uruhande rumwe rwari umusore bita ni Joseph Apan Asong wa mutaramu wavuze ko arusha umupira bita Onan witwa uyu mutaramu bita Apan Asong niwe safi karaba ikintu kitwa hayirayiti mu buzima bwawe afe ihangane usabe imana ubushobozi ndetse n'inema bote kutazongera gupfa gushukwa na hayirayiti izi hayirayiti zidukose inshuro ebyiri safi warazi umuntu witwa Simon Tamare we byihorere n'amateka n'ibiki byose turibeshya tureba hayirayiti z'umuntu bita Apam Asong abantu baribeshya ngo ni umukinnyi usanzwe papa wowe twasongwe ni umuwinga uteye ubwoba ibyo yavugaga ko Onana kuba yarabaye umustari mu Rwanda tumva uko bimeze nibyo ukuntu nabifata Onana ni umuntu aha reka mugereranye kuko ni umuntu uri ku rwego rwo kugereranywa na Onana Apam Asong ni umuntu ubona uzi gutsinda kuko wenda nanoza na Max yaba yakoze na rimwe yateye ipoto
umpira uturaje nafata ko turaza bidunda imbere y'umurongo ato yita urasohoka hano ndi buryo akere umpira wa savinga papa wanje umuntu bita asongwe noneho afite imbaraga n'umuntu ufite taye uboni kwemo kubekira nko muri axe centrale bon wenda kwere mu gufira katuwe nko kuri gatatu umudefense man ba bantu b'inyamaswa bifite imbaraga kandi n'umuntu akubyiga akaba yanakwica asongwe n'umutekinisiye uri capable yo kwerimina abantu batatu none sasa batwara atumisha indyo akina kuri 11 ukumva ikintu cyitwa makatini zaba yanakwica zagukuramo umwuka ariko ikintu cya mbere kigihari apam asongwe muri match uramubona maxo nk'icumi cya 15 gusa donc n'umuntu agira umwanya urumva miss crafite bano bakinywa babangana gutya biragoye ko bagenda ndera fizike yatuma barwana kuri tempo batangiriyeho kugeza ku 1990 ariko ni umukinnyi mwiza kuno umuntu avuga ngo aboneranye umuntu ukina nko kuri kabiri cyangwa kuri gatatu cyane ibibazo papa kuno kwa se nibyo nase mbwira abantu iyo se nama gukina agenda akajya gutera croce zakihererayo bizagorana kuri super coupe ubwo n'undi wakwemeje muri signing ishashi ariko onana ubiranyije na nko kwa tuye kubivuga afet n'abakinnyi b'abatekinisiye bombi onana ariko ubona asa nkaho onana ni umuntu uri igo cyane ndo ni umuntu ufite iyo selfishness cyane ndo hari ukuntu nyine yiharira cyane kandi noneho onana ni umuntu ubona unyotewe n'igitego imaci irangiye atatsinze igitego ubona ababaye ukabona arakaye ukabona bigezeho ikibazo mu gihe umutaramu we ubona ko ntabwo ari umuntu Joseph Apame wagira stress cyangwa intuza ngo ntabwo atsinze igitego yasetsinze byabimuhagije ariko na niveau technique ari ukuntu nana ubona ari hejuru hogeho gato ariko none usatse Apame ukabona ko umubiri afite kuvunika byagorana navuga ko n'abakinnyi waretingira nko muri range imwe waretingira nko muri range imwe nubwo na niveau technique wenda technicite ari ukuntu nana yamusumye akantu gato mane nyine ni umuwinga batari mu Rwanda gutwa Apame ari mu bawinga batari bari mu Rwanda kabisa gutwa Apame asongwe uyu musore wo mu Cameroon ikipe ya Fair Football Club yaguze wambara nimero 10 mu mugongo urundi ruhande hari witwa Nibizi Ramazani ntabwo yitwaye neza akubica ku ruhande n'umukinnyi wari usanzwe ku masaha nimugoroba kuri point yabanjemo umusore bita Victor Mbaome Victor Mbaome yitwa Chukwueme Kamayesu byatwaye iminota 2 gusa bari bamurashye muri free fast de reparation bamukoreyeho penalty afite nango nawe ameze nk'uko akunda kuri pavengira nakataka ubona kari agresive nakataka ubona nyine ni karekare kananutse ariko nyine ari ukuntu nyine ubona nyine kadafatika ntabwo ubona urugero rwe na biwe mwataka ufite taye nk'izo ngizo uri kubona udafatika buriya ubona abataka benshi tuzi ko bakunda kuba bafite gabari safisenze twibukira nyine niba ari umwataka wibuka unanutse ariko nyine wibaba udafatika ako nibuka kabura se karakatakara kawinga hari ka Janzaji Adnan Janzaji urawa maniyo aya ka Janzaji ubona ko kajebetse ari ukuntu nyine kadafite imyitozo myinshi katumagaye hari ndafata mvuye rugira roba rw'umwata kacyo sini yaba ruri mukenye urabona reba fata nka wenda nkandi nige kuba nka Omborenga ariko Omborenga rukuno we ari asa nk'umusore mukuntu ariko fata nka zira ateza Omborenga none ufashe Omborenga umugire supre umugire mutekinisiye none umugire umuntu udafatika mana n'umwata kushaka baro muri serifa de reparasiyo arashaka tushe imwe cyangwa tushe ebyiri igitego uba wakibaka mana nimba te baro enye ziri kadere eshatu ziba ari igitego ziba zirimo uwitwa Victor Bishman ya konfirmiye ko uyu mugabo yabaye titulaire akaba na top scorer kabisa muri shampiyona ya Nigeria ari mu ikipe yitwa Inyimba ni umwataka ufite mvuma nziza ni umwataka wahaye akazi gakomeye cyane mwita Jado wasubiye n'inyuma ku buryo bugaragara buri muntu wese rwose wasaragurenze ku masaha nimugoroba cyangwa se utitwaye neza kuri uyu munsi ariko uyu musore bita Victor Mbaome Chukwueme urebye nk'ibitego byose yakinnye kuri umva ko igitego ko ari bitatu icya mbere n'icya penalty banamukoreyeho anayinjiza neza cyane icya kabiri ni igitego yatsinze kubera icyo bita deplacement nziza cyangwa se uko yari ahagaze kuba
no kwideplasa ariko kandi demarka uburyo ubura ahantu hanya aho kugomba kuba hari kuko yabate umpira umpira yagiye kutera baroblokura garuka ariko kubera awe akurikira icyo nakwita nka trajectory y'umpira umpira arongera ahura na muri service de reparation akubita chance de poza uva tineza cyane muzamu kipe ya Marine Football Club yamenya uko bigenze apari yaho ngo ariko ngira ngo gitabo cya gatatu yatsinze ndumva ni bicycle kick ni hasi ni bicycle kick yatse cyo bitarateka ariko nono usa nk'uryanye reka mvuge gutyo yateye umpira utera neza n'ikindi gitego yanatsinze cyakane bamusifura offside nako no kashe bubu yasize nk'igitego kindi nayo bakazisifura offside donc mu magambo make ikipe ya Apr Football Club Monyanga uwitwa Victor Mbawemo uwitwa Apam Asongwe uwitwa Shaibub kugeza ubu ngubu ni upgrade ikomeye cyane ku ikipe ya Apr Football Club ni abantu bazatanga akazi ku ikipe yandi bazahura mu mikino yo muri shampiyona no mu mikino yo hanze y'u Rwanda ubona ko ni upgrade mu bantu rero navuze ntabwo mwumvisemo umuntu bita Binjo ni Binjeme byagenze bitese ko namwumvise Binjeme ikintu yakoze gikomeye cyane uyu munsi ni ukwinjira muri bisi akaza kuri stade akongera agataha yabaye iki byagenze bite ari benshi iminota 90 byaba ari urwego se byaba ku makuru ahari umutoza avuga ko tugeze mwibonamo atugeze mwiyumvamo wenda ida reka tuvuge wenda ko birushoboka ari urwego rw'imyitozo amaze iminsi afite urumva ntabwo yitozaga kigero kingana n'icy'abandi ariko n'ubundi urumva